Ibihe byiza dukurikirana umunsi ku munsi udahwema gukora subscribe like share ndetse na comment kuri cyo muri 500 ndetse na Enon TV nizere ko umeze neza cyane udukurikirana umunsi ku munsi utarakora subscribe nyamuneka uyu niwe mwanya kugira ngo tubashe kubana mu biganiro byacu bya buri munsi ngiti te pass ngacya 5 gatuza kanza mu biri bishamo byavuze mvuta y'abadem cyangwa se gahankananiye abagurinyi twa twagiye muri karitsiye duhiga makuru agiye atandukanye kandi kanya makuru mfite ntagasanzwe ndibaza ni famiye ya Didier ndetse na Claudina kano kanya amakuru mfite nuko Elisa yagiye mu rugo yagiye kureba aho Claudina mino minsi ari akabi naho acumitse mino minsi kano kanya rero ngiye namenya makuru nkerewe ariko navuze ati cyakora nshimira n'umuntu wampaye amakuru n'umuntu umugabo cyane buriya amakuru ni ari ikintu kingenzi nawe ushaka kugira ngo tugutumikire cyangwa se ushaka kuduhereza amakuru adasanzwe hamagara 0713 386 5 8 ni kuri WhatsApp wanyandikira cyangwa se ukampamagara kuri WhatsApp tukaganira tugahuza ibitekerezo cyangwa se ushaka kwamamaza ibikorwa byawe kugira ngo utere imbere ushaka gukoresha amafoto ameze neza cyane amavideo ameze neza cyane duhamagare cyangwa se twandikire tugufashe ibintu bibashe kugera kugenda neza gatanu kandi kandi kanya Elisa yagiye kureba Claudine se bagiye yagiye kumureba iki nibyo tugiye kujya kureba turebe ikijya imbere kuko ntago twamenya amakuru ngo tuyirengagize kuko amakuru ni ikintu kingenzi twa tugomba kurikirana gatanu kandi tugiye kugenda tugereyo turebe uko byifashe ntabwo twahagarara ngo dutera agati mu ryinyo twa tugomba kurikirana gatanu kandi se yajyanywe n'iki karo kanya se ari kwifuza yuko cyane cyane ko muribuka ko Claudine afite umusheri mushyashya aho umusheri akaba yaraturutse ntabwo bibukariza kubanza ari muri Kenya ni Kenya baramana aza kunyibutsa niho okay akaba yaraturutse muri Kenya kano mino minsi akari guteganya gukora ubukwe kano kanya sinzi nimba Elisa rero aje kubwica nimba aje kugira ngo bigende gute ewa ntabwo nzi ko byifashe so nta kibazo tugiye kugenda tugereyo turebe uko byifashe twagiye ngiye Elisa ngiye Elisa kama tugere tugereyo ngo nta wamuha ndabyumvira Je ne sais pas. Ariko ubwo nayo rwako urumva waba wageze ahantu n'urusaka ubu ufite wabantu n'abantu n'abantu ahubwo kare wowe ya umva nkubwire uyu muntu kumwubaha ntacyo bitwaye pe ntago nanga kumwubaha kandi ndanamwubaha na arabizi ariko babantu sinzi ukuntu bameze urebye zagara ziwe na mamawe nubwo avuga ngo yarakijijwe ntago akiza kamurimo mana yese ni juru se koko nge urumva iki koko sibye ko abantu barengana pe ngewe ndabinginga ndabinginga ndabasaba kugira ngo mugerageze ku mamahoro nanjye mbashe gutura nese umva sinzima umva nkawe bintu umva ibyo ubukwe ubizanye uko mbizi kuba yaba yatonganye na mama ibo wenda hari ibyo bapfuye ubu nawe ndabigenderaho kugira ngo ndumukazana nganyubahe nubere nese nge urana ndi mama none se ntago mwazanye twazanye se ko yikubise se wabagiye mama we yaje araza risaza n'umu mwana wanje namukingiranye kubera ikintu yaraje ameze sibyo twarwanye ahubwo se munyereka ubanza ari nawe bagwamagaye kugira ngo uzurebe ibyabaye ngo nge basi munyereka nyine ndese mwere mwereka iki nese ubundagenda n'abwo mbonye uyugira mama akamukwereka ko ntago yasanze nese musa si utumye mukingira wa mugani byayenze kugira ngo utere ntambwe kuza hano urumva ngewe no ukoroga maze iminsi nakuye umugore wanje
ni umugore wanje ubwo rero amaze gushima ko amaze kubasinga kubasinga rega nange nyese mwari yakiri eh ari ari yambwiye ngo yabaye singo ngo nta muntu numwe wari kumwe ngo noneho muri iminsi ngo yabonye yakoranye ibiganiro namwe byose niho nabibonye kugira ngo nze gutera intambwe nzahana avuga ko ngo yabonye umuntu wagiye kubana ngo muri Kenya ngo amaye ngo ku mafaranga ngo nagakidukeneye ngaragiye noneho nge ndi kuvuga ati rero niyo mpamvu naje angange ndi kumwinginga naciye bugufi nasabye imbabazi nako baguritse amatako yashize wapfukamye se napfukamye ariko wakubagurutse muri mu rwanda we na mama we muri mu rwanda cyari kugende ndi kukwinginga nese waje gusaba imbabazi cyangwa ubundi waje kurwanira umwana nge ndi kugira twumvikane ikintu gito gusa nta nubwo bikomeye mama warwana waruri hehe ntago waruhagaze hariya yabareberaga none se ari gukora we yarebye mama ararwana n'umwana ararwana ese buri yo hataza abaturanye ubwabo kugira ngo bavuze induru mama waturumbuke yirukanke kuberaze impamvu ze abaze byari bugende abayobozi none se kubashaka ibyo ni ntago ari ibintu bikaze umwana nuwanje usuba abaturanye urumva bakeneye wese gutamurwanya umwana gumutwa nyine we gutamurwanya mama wawe niwe ukeneye umwana yeregerega nge ndakuba n'ubwenda bangiye ngurisha oya atuma mama we kugira ngo aze bari gunteshe umutwe mama we yabaje kuzana mama we yaje bazanye uri kumva amaze kugera aha we arinjira yinjiye mbonye ukuntaje nabi ndavuga nti subira hanze tuganire ntagari ngombwa ko tuganira amano gutya ngo dusakurize abantu arasohoka ageza aha ngarambwa ngo nta kintu tugomba kuvuga nanga icyo ashaka n'umwana ngo yamaze kumenya yuko ngo ngiye gushaka ngo yaranyinginze ngo ndanga none si byo ngibyo ni ikibazo ubwo arambwa ngo yaranyinginze ndanga none se kubera ngombwa ngo bari waramaze kumbwira amahirwe ngiye nagize iyo atanabivuga sinari no kumenya wari waramaze kumbwira yuko utakinyeneye sibyo waramaze kumbwira ko utakinyeneye ni gute ntari gufata umwanzuro wo kwishakira ni gute ni kwa mugana nese rero urumva nimba ramaze kutuganira umuntu agaturuka hano urumva turi batuganira ariko kubura gufata umwanzuro wo gushaka ariko ibyo ni ibyake ni ibyake ibyo ni ibyake ariko ubu ngubu nese ntabwo ushobora kuba ufite pressure yuko wenda ashobora kuba agiye kwishakira umuntu pressure none horeka mwereka gye nubundi twabivuganye numva yavuye nubundi yamaze gufata umwanzuro bya bisa nkaho nyine yafashe gahunda ze bwite none ngiye hari kintu naje kumwisabira uko icyifuzo cyawe ni iki icyifuzo se nyivugaga kanya cyambanze bareke mugende oya nacyo kivuge kivuge kugira ngo birangire se nyihaye nge we icyifuzo cyanjye ku mwana wanjye nuko wandeka nkashaka nkashaka none we icyifuzo cye ni iki nge we bibaye byiza ikintu cyiza cya wenda ubundi ngo twaza kuza kubiganira aho nge nawe mwe mudahari ko nubundi ntago ari ngombwa kubishyira nyine urumva we icyifuzo cye avuze yuko icyifuzo cye ari uko wamureka akishakira umugabo kuko cyane cyane ko yamushimye akabameze neza none se Elisa tuvugisha ukuri nge mwisabira ikintu kimwe kandi utsubize udaciye ku ruhande niba mama wawe akiza muri yaka ya kera sibyo uyu munsi wa none ukambwira ngo noneho tugende tujye kubana mama wawe yampa amahoro ariko uza ubu ngubu akikora ibintu yikoraga n'ubundi kera ubu twajya mu rugo noneho tukabana akaba amahoro niba yemera ko turwana abantu bose bareba abaturanyi bakarinda iyo bahuruza sibyo wakafata umwanzuro wo kuvuga ngo abaturanyi batanyica reka nirukanke njye guhamagaza ubuyobozi uwo muntu ninjya mu rugo kwa Elisa nansangayo bizagenda oya namwe mujye mushishoza ariko ari ikintu ari kwiga namwe mujye mushishoza muri abantu bakuru umuntu niba yaramaze kubona ikiganiro cy'uko njyewe ngiye gushaka sibyo akaza akavuga ngo hari ikintu agiye kwikorera icyo kintu agiye kwikorera sinzi niba ataranagikora simbizi ibyo akaba ageze kuri level yo kuza akarwana nanjye akeneye umwana ntanambwira ati karaba ambara ukarabe uze tugende tujyane n'umwana uyu yarari hanze ntaramenya ko ari hanze ahubwo nsohotse nge nawe dusohokanye hanze nibwo mubonye sibyo none uwo mubyeyi niba ari kuzana iyo shusho ningiwa bazangira gute ese n'ujya he Elisa arabeshya ko nakosora ariko buriya umubyeyi ariko none tutugarutse nyuma gatoya umubyeyi ntahururiya n'umwana kuko ntabwo umubyeyi yakora ikosa none Elisa usanze tutarimo dutongana ntabwo tuganira nk'abantu bakundana ntabwo tuganira nk'abantu basabana imbabazi ubere se urumva ari umuntu mwakwicara mugasabana imbabazi cyangwa usanze namubwiraga buhoro uwo agasakuze ngo aracyari kuri kwishango ya mama wenda havuyemo iby'uburyarya wenda sibyo cyane kwiyurubika kano kanya ni cyo kintu kizima cyakikuzanye hano uvuga ubuti wenda mbyo cyakinzanye hano wenda n'imiri tuzabiganiraho icyo cyakikuzanye mukuru ni iki ni ukuvuga ngo rata urebye twe twazanywe n'amahoro ariko uyu mukobwa uno mugore
bisa nkaho umukobwa nkunda kumwita umukobwa kwera byamaje kuvamo bisa nkaho twatandukanye cyane bigakabya urumva imyaka inga igiye kubibiri ariko reka nkwereke twe twaje dufite amahoro pe yuzuye ariko yakimara kutubona ntago ibyo twakoze byose tugangira imbabazi inga ikintu ubundi banze ko tubonana baravuze ngo nago twahinduka ngo nago twaba abantu bazima aki tubona yisa dusamira mu birere yaraduhitanye je rero je uvugisha ukuri ntago iryo kusana rikoze none se abaturanye cyangwa abaturage niwe bashobora kuvuga baze se babisobanura mama wawe ntago ashobora kuvugira hasi muzima bwe urumva nyine we yaje gakeye nta gahunda yarafite yo kuvuga cyane ariko uyu nguye yahise avuga cyane nundi nawe urumva yahise amuzurira none se nigute umubyeyi atakwereka atagomba kukwereka ntago yabishobora ntago yabishobora kugira ngo byibura ntago yabishobora nyine ubwo niyo kamere baranapingana abagore barapingana sinzi ukuntu biba bimeze ariko ubwo niyo kamere nta gahunda yarafite yo kuza gukwa twumvaga tugiye kuza kumwumvisha ki nyine bya inde nakubwiraga nubundi tugiye kuza kumwumvisha twati niba ugiye rero twe dusigira umwana hanyuma wigendera amahoro nubundi uwo mwana ntuzamujyana ku muntu utarise hanyuma se kukodesha hano mugiye okay mugiye uwo ngo yabasha kumujyanaho amwemeye amwemeye ariko ntago ibyo bintu byaba ari byo ntago wowe se ari wowe ufite umwana ndamufite none uwo wamufata akamujyana kwa se wundi nyine urumva ntago ubundi umwana atekereza ubundi umwana bamurekura kugira ngo ajye kubana na se iyo haba iyo ka yuko batabana bamurekura byibuze afite nk'imyaka irindwi urumva kandi umwana acyari munsi iyo myaka kandi uwo mugabo yemera kuba yamufashanya n'uyu nguyu arabyemera turabizi neza ko ari n'umunyamahanga reka nkwibarize ikibazo kimwe cyangwa n'umunyarwanda waga muri kimwe ururimi tuvuganamo ntabwo ari wowe urunyigisha njye nawe tukundana twavugana kuri uru rurimi yego ko ndi umunyarwanda none se we ururimi azi kuki atarunyigisha ngo arumenye cyangwa kuki ntarumenye njyewe ikibazo nshaka kwibariza ariko ni ubundi mu by'ukuri kw'Imana tumaze imyaka ingahe nge nawe twaratandukanye iyo myaka yose twamaze iyo myaka yose twamaze ibyo gutandukana sibyo iyo myaka yose twamaze iyo myaka yose twamaze ntago wumvaga ko ndiho cyangwa uwo mwana wawe ariho kutari waraje kumurebaza atabasegese nawe nge nabasa ko wikosoye ukisubiraho se nyuma yaho kutaje kusura umwana wawe bwo kugira barebe ngenzana utuntu twafasha umwana barananira baravuga ngo utuhe utuntu dufasha umwana byose nta nubwo wagera mu rugo rwacu kuva naza numvise katana kibana na musaza umuntu atarampamagara na rimwe nta message nta kumamagara nta no kumbaza ati se umwana twabyaranye aracyariho oya yabonye abonye icyo kintu kibayeho ngo reka ntere ya mbere ngiye bana mama yabagiye ku Uvuze kuri ntago nabivuze ntago Elisa nta magambo menshi mfite kuvuga nawe ibintu byo gucyamura ruhande usaba imbabazi usaba imbabazi imbabazi badukurikira mundebere mu mwiyo mufite ntabwo mbuze umuyobozi icyo nagambiriye ngomba kugikora umwana ngomba kugenda mujyanye mundebere Elisa umwana ugomba kugenda ugenda wowe usaba imbabazi urasaba imbabazi Elisa urasaba imbabazi zikikora dine ugenda shaka umwana ndashaka umwana uraseka kundebe ubwo tubadukurikira uyu mugore urashaka kumwana urashaka umwana ati yange nawe habe ni gushaka uri mu bikimo kabya urashaka ko turwana hejuru y'umwana uri gusirwa na rezo umwana arakura pardon uri yabo na rezo umwana ntagushobora ko uri umwana rezo nta mpamvu nimwe wowe ugenda aza kubivamo rezo niye mpamvu ushobora ko iyihe mpamvu nimwe nyereka umwana urabona upima ibiro bingana yo kurwana ntarwana paka ubu naramaze gukuka nta mpamvu nimwe dukora iki kuko byanze dukora iki No.
Nubundi nta nubwo nashaka kujya imbere y'itangazamakuru
birapfuye by'uyu munsi agatahanga hari kandi n'umuntu erisa mbabara nkwisabira ikintu kimwe yenda mama wawe ushobora ko tumva sinzi ikibazo afite mu mutwe sibyo yenda umwana ushobora ko yaramusaje ari bwo gambere mu byaye simbizi mbabarira mu mbabare mu mpamahoro ngiye ndya bikiye ya ndya sinzi waraya duhaye zo bungo bwo kwaza nyina mama wawe yari yanyemereye ko ari turi buganire neza None se yatuje. Ako se ubundi ngewe nge mfite ikibazo. Ubundi urashaka kubana n'uyu mugore, urashaka umwana, ushaka iki muri make? Nge no kuvuga ngo ni nabyo twaganiraga kuvaga mbere hose. Iyo ngo ataza ngo tunava mu rugo ntago yigeze avuga kari bushwane. Yavugaga ko turi bwumvikane tukamubaza niba se koko yarafashe umwanzuro wo kugenda byanyabyo cyangwa se yakemera kagaruka. Nibyo twari tuje kuvuga. Aki uyu ngo yarakimara kutubona niyigeza tworohera. Uyu nawe kugira ngo nawe akomeze ko kagaragaze ko turaba nyine twacishije make na wahita azamukamera ibirazamura ubu rero ngiye ibyanjye babitabagaje ubona n'ikintu mfite navugaga kanye n'ese ubu ndavuga iki kuyo yamaze gushyira n'uyu yashyize ubu no wa mwana aho ukibonye sinzi umuntu wabahamagaye cyose igihe cyose uzaza kureba uwo mwana wazanye nayo ko nta mahoro nje basi no mu mwana tuzongera tuganira basi naguha umwanya se nge ngo tegerere umwanya nakazi uzabuje gukora umunze waje naguhaye umwanya ariko byumvikane ko nawe udashaka kumvikana pe Sibyo urumva ko nawe ntago yoroshye pe kandi ngiye mu byose ntabwo koroha muri mu mushaka kunyica hagati y'uko akose ubu ngubu ko bana mu rwanda uyu nguyu uramutse muhuye n'uri mu nyakenya ntago mwamuhitana ubwo we noneho n'ukwicana ndagapfa ariko se we sinzi ko na muntu wajya gushwana n'undi kuko wenda yakunze uyu nguyu wenda akamubwira ko babana bundi akabyemera ntago ibyo byatuma mushwana ko n'umuntu ubundi ibyo bintu mubikura si na ngombwa ngo amakuru mudafite gutya gutya ntimwigeze mubona ko yabivuze ese mwabonye dusezera nyine twe tuje kukubaza ikintu washyize imbere ya mikoro abantu bose bakakibona nta kuntu umuntu atazi mikoro ni cyose ikintu umuntu afata gutyo umuntu akavuga kigatambutsa amakuru nyine nanjye niyo mpamvu nanjye bamenye ibyavuye ku mutima wanjye nanjye ni ukuvuga ngo nanjye naje ndi kuvuga ati nze mubaze ese koko ibyo nabonye mu itangazamakuru nibyo ese koko mugiye kubana ese koko nugenda bizagenda gute umwana narababwiye ati se nge ko nisubiyeho mwamfatiwe mwanzuro ubanze nuko tubonana uyu munsi nibwo twe tubonanye ubu rero ntago nzi ngo harakurikirana ariko ntabwo umuntu wanjye neza n'ubundi hajemo hajemo ngo menye ibyo abuze ngo rero ntayo mu none se wowe meze abantu bagiye gukwa mu gatahana inkwano bakazana nase ubundi wowe wari muri no karitsi njye nari kwitembera muri karitsi ariko se kandi niba arizo uyu mu mama ubundi kivuzo wende cyawe ufite nicyo uko Claudine yabana na n'umuhungu wawe Elisa cyangwa se nuko yabahereza umwana ngiyewe kubwumvikane nkuko twa twabivuganye ubushize dukora tunabiganira nge nari nzi ko yasubirana n'umuhungu wanjye Elisa none urabona byaranze twaringinze waya musengera se wahoze uva muzamusengera ngo bikunde cyangwa byanke nubundi birakomeje ariko ndacyamusengera ariko kubera ukuntu biba byangoye byamvunnye ari kumvuna niyo mpamvu ndi gukoresha naho n'imbaraga naho zitari ziri zigasakishwa ako naho uri kubikora nabi njye umenya kuri umuntu mukuru ntabwo ari kurabigenda niba twavuze ko twisubiyeho ntabwo waza ngo umeze urumva uyu nguyu nawe wamuzamura isuka n'ibyo yari yarapanze byose wabimenye bisa nkaho rero mani si ubusari ikintu watubwira basi se nge wazamu umwanya tukabonana nge mama tutari kumwe nge mu byukuri ntabwo nkifuza gusana kandi noneho reka nkwereke akantu keza njyewe kumva ko ngiye tunasubira niba twarikira aha ntabwo tukirikira ibyo nawe urabizi ubuzima bwarahinda mbere n'umwana araje mama waba mese ari mu rugo ngende ina si ubizi se ibyo ni ubizi ntabwo rero mbese ngaho dore umwana ara ngo mufate gushwana nta kintu byatanga ubusobanuro umwana hari ikibazo afite gahundi hari ni ugushyira hasi umwana tugatera nta kintu byatanga ntabwo yaguma mu gipangu bisa nkaho ngende muri karitsiye z'abandi zino karitsiye ngewe ngiye kuzivamo n'itanga mbese dore umwana nguyu Nese ari kiba oye nese mugiye kumurwanira se wewe umva umwana araha nta ntawo yagiye umva mubwire njye nabo ngiye kugise njye nabo numvaga nzifuza kongera kugaruka imbere ya kamera ariko kuva mwaje tsinza wo mwari mugiye nyine murambonye nakundi byagenda ariko genda biretse ndigendeye ubwo niba Claudine yemera kuzemera ko tuvugana azabyemera ko giye ubwo ndabyora ndagiye urabona nose ubwo turavugana uyu nguyu ngo arashaka umwana nese umwana rero yango byere neza mwigendere
ibihe byiza rata atuye ni gajana mama nawe nata none za muraguma kubera ko za akundi munigo se ndakingura nkinguye mama wa Elisa hitabariwe ubanza kuza arambira ngo ariko ngo pe ngo njya mbona ukora ibiganiro ngo bagutari ya makuru ngo umugabo ngo ibiki byose ngo ibyo bintu wigize ni ibiki umwana baraja nkurikiye banza gusubiza umwana inyuma abantu bari bari mu gipanga tari kuwo muntu amahana afite muraza kurwana niho ya ntago ndwana nawe ubwo nagiye kumva numva afashe mene hano arankurura ajyana hanze nange nkajya nkurura ajyana mu abaturanye nibo baje baramugati rero wiza kurwanira mu rugo rw'abandi musohoke mugiye kuganirira hanze ndavuga hoya Elisa yabonye bikomeye sinzano yaturutse iri ahirye aza yiruka ati mama rekana n'uwo mugore rekana n'uwo mugore mama we nibwo yavuze ngo ibi ntago byavamo ngo ngiye ku buyobozi ngo ngiye kureba ubuyobozi ngo buze budukemurira ibibazo kugani na kibazo dusigarira isambwe ati nange ntawo naba nsigaye ati mereza umwana ati mama araza asanga amaze gusuhuza umwana ntambwa si cyabazanye niki ngo twaje kureba umwana bakomeza gutyo rero nibwo mama wa Elisa kwama tuganira kuri yo nawe tugezeho abaraje atangira kurwana kuri nise wowe utekereje cyangwa ugenekereje ibintu bizarangira gute sha ndabona gahunda ariyo kugira ngo nishakire birangire cyangwa se fatireho ndeba ahantu njya kugira ngo ashobora kubaho ku buryo wenda ushobora gufata umuntu agateka nsubira na Elisa wenda tubane cyane ko wenda avuga ko yisubiyeho nkuko yabigaragazaga wenda n'imvugo nziza cyaterwa n'impamvu ariko byagorana kuko mama we ndabona nawe yarasaze cyangwa se urukundo rwanyu nawe byagorana kugira ngo dusubirane na mama we mbona umeze nko mama we bajya ngo yari amavubu urabona uriya muntu azasaza nazisaza umuntu ujya kuri kamera akajya kurwana urabona uriya muntu azasaza ibaze ntabwo bishobora rugire rekomeza wihangane kandi komere kigabo sha urakoze kunsura so reka tubashimire ntago byabyoroshye ari ntambara itoroshye abantu barwanye baterana ingume imigere iyo tutahahinguka ndibaza ko bitaba birangiye neza ariko mwamahirwe batashye bonyine ariko igisubizo baje gufata nta kintu bafashe batahanye ubusa reka tubashimire mukomeze mukore subscribe ciao.